kwa minisitiri meya w'umujyi bayobozi batandukanye turi kumwe abanyamakuru ndabasuhuza mu izina rya bagenzi banjye turi kumwe ngira ngo duherukana mu nama nk'iyi cyangwa mu biganiro nk'ibi mu mpera z'umwaka ushize nko muri za cumi na gatandatu kwa cumi n'abiri nibwo twahuye tuganira ku bijyanye n'imvura nyinshi n'ibiza n'ibibazo bijyana nabyo twaganiraga ku ngamba z'uko tugiye kubyirinda harimo no gutabara abanyarwanda cyane cyane bo mu mujyi ariko n'ahandi uyu munsi rero twabahamagaye ngo tuganire kugira ngo dusangire namwe amakuru twumva dukeneye ko n'abanyarwanda bayamenya kugira ngo twongere ubushobozi bwacu nk'igihugu bwo kwirinda no kurinda ubuzima bw'abanyarwanda turi kumwe na minisitiri ushinzwe ubutabazi bw'ibanze meya w'umujyi wa Kigali abayobozi b'ibigo bitandukanye umuyobozi wa Rema umuyobozi wa RH umuyobozi mukuru w'urwego rw'amazi mu Rwanda n'izindi nzego z'umujyi wa Kigali abayobozi nshingwabikorwa b'uturere tugize umujyi wa Kigali tukaba kubera ko turi mu mujyi wa Kigali rero ngira ngo niho turi bwibande ariko turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe meteo kugira ngo tuze kuganira kuri ibyo byose uyu munsi rero twagira ngo tuganire namwe dusangire namwe amakuru ajyanye n'uko ikirere cyacu kimeze uko cyari kimeze mu minsi ishize uko kimeze ubu n'uko giteganyijwe kuba kimeze ngira ngo umuyobozi wa meteo arabitwereka twereke ishusho kugira ngo dusa tugire amakuru amwe kuko amakuru uko ikirere kimeze bidutegeka uko tugiye kwitwara bijyanye n'icyifuzo dufite cyo kugira ngo abanyarwanda tubarinde icya kabiri turaza gusangira namwe ikiganiro cy'umujyi wa Kigali kijyanye n'uko duhagaze ahantu hamwe na hamwe tubona hatonekara cyane ku bijyanye na n'imvura n'amazi akabije ashobora gushyira ubuzima bw'abanyarwanda batuye muri utwo duce mu kaga ariko turaza no gufatanya tunaganire no ku ngamba z'icyo twumva twifuza gukora nk'igihugu nk'umujyi wa Kigali kugira ngo duhangane n'ibyo bibazo nk'uko mubizi rero iyi biza bije turwaniraho duterewe kandi biragaragara ko biri mu nzira biragaragara ko ikirere gihaka amazi menshi biragaragara ko ubutaka bumaze guhaga kwijuta nta bwinyagamburiro ariyo mpamvu hirya no hino haba mu mujyi haba no mu gihugu mu bice bitandukanye harimo hagenda hatugaragarira ibibazo nk'ibyo twifuza ko abanyarwanda bamenya kandi ngira ngo itangazamakuru niwo muyoboro wa mbere wo kwigisha abanyarwanda no kugira ngo bamenye ikiri imbere tubashe gufatanya tubyirinde kuko kubyirinda birashoboka ntabwo byoroshye ariko birashoboka iyo hari ubufatanye bw'abaturage ubufatanye bwacu nka leta n'ubufatanye bwanyu nk'abanyamakuru kugira ngo turebe ibyo twafatanya twakorera hamwe noneho turinde abanyarwanda icyo dushyize imbere cyane nka guverinoma no gukora ibishoboka byose kugira ngo turinde rwose ubuzima bw'abanyarwanda hataza kugira abaza kubatakariza ubuzima cyangwa se n'abageraho batakibashije kwirinda cyangwa kurinda ibyabo kandi bashoboraga gutangira mbere bakaba bagira uko icyo birinda aba rero nagira ngo dutangire ibiganiro sinzi niba uko tubigenza ngira ngo ubundi turabanza tukibwirana ngira ngo wenda tuze kuganira tuziranye ariko sinzi niba iyo nzira ariyo wenda nubwo arabona namaze kuvuga ariko ngira ngo twongeye kwivuga namwe mukatwibwira ntabwo byatugwa nabi
kugira ngo tuze gufata akanya tuganire wenda abantu bamaze kumenya abo twibwirana. Yewe nitwa Shyaka. Minisitiri hano iruhande ngira ngo baracyakura yitwa Solange. Ni minisitiri ushinzwe Minisiteri y'Ubutabazi bw'Ibanze. Ndabikuvugiye kubera ko ngira ngo uracyakura. Mwaramutse, murakoze muri uwo minisita. Nitwa Pidonce Rubingisa, ndi umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Murakoze, nanjye nitwa Rugaza Julian, abandi city manager. Murakoze, nitwa Semwaga Angelo, nkora muri Minaroga. Murakoze, nitwa Umwari Pauline, nkaba ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo. Murakoze, nitwa Umutesi Solange, ndi umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro. Murakoze, mwaramutse, nitwa Aimable Gahigi, nkaba ndi umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi bw'ikirere. Mwaramutse, nitwa Ngabonziza Prime, ndi umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe gufata neza umutungo kamere w'amazi mu Rwanda. Mwaramutse, nitwa Murekatete Patrice, nkaba ndi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera. Mwaramutse, nitwa Serubibi, ndi umuyobozi wa Rwanda Housing Authority. Mwaramutse neza, nitwa Koleta Ruhamya, umuyobozi mukuru w'ikigo cyo kubungabunga ibidukikije Rema. Twakomeza hano kwa Bob Gakire, naturutse muri Minaro. Nitwa Michel Nkurunziza, ndi umunyamakuru wa The New Times. Nitwa Mugisha Kome Emmanuel, ndi umunyamakuru wa The New Times. Nitwa Hakizimana Daniel, ndi umunyamakuru wa Radio Flash. Nitwa Kubwimana Vedaste, ndi umunyamakuru wa Radio TV 10. Murakoze, nitwa Nkurunziza Pacifique, ndi umunyamakuru wa Radio Ishingiro Isangano mu mujyi wa Kigali. Murakoze, nitwa John Bicamumpaka, ndi umunyamakuru wa RBA. Murakoze, nitwa Jean-Claude Ndayishimye, nkorera City Radio. Nitwa Fulgence Kizuwera, nkorera TV One. Nitwa Tuyishimiye Raymond, nkorera Mucyo Radio. Nitwa Nzabandora Theogene, nkorera Radio Izuba. Mwaramutse, nitwa Edmund Kagire, ni umunyamakuru wa Kigali Today na Kate Press. Mwaramutse neza, nitwa Norbert Nyuzahayo, nkorera rwandatribune.com. Nitwa Ferdinand Nkurunziza, umunyamakuru w'igihe.com. Nitwa Sumta Kaboyi, ndi umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika. Mwaramutse, nanjye nitwa Mwambutsa, nkorera BBC. Mwaramutse, nitwa Ntihabo Sidiye Dore. Nitwa Ntihabo Sidiye Dore, nkorera ikinyamakuru Oasis Gazette akadomo rwa. Mbere twagira ngo DG wa meteo aduhe iyo shusho y'ikirere, hanyuma nyuma ye Vice Mayor w'umujyi wa Kigali ushinzwe ibikorwa remezo n'imiturire nawe araza kuduha ishusho y'uko tumeze mu mujyi wa Kigali naho tubona dushobora kuba dutonekara. DG. Murakoze, Honorable Ministers, nagira nsabe abo ku buhanga bw'ibyuma ko na ni ishusho y'igihugu kubivuga mu magambo niba byoroshye. Ni wa mutwe twabiteguye ku rwego rw'amakarita kugira ngo ibice bitandukanye bigaragare by'igihugu cyose. Ubuhanga by'ibimwe muri yo cyangwa ntibiraza?
twari dufite ikibazo cy'abaturage bari batuye mu bishanga twifuza ko imvura itabasangamo nubwo twashakaga kubimura ariko nayigwa ngira ngo kiriya gihe twaraganiriye dufata ingamba hari abo twagiye twimura hari abakodeshaga hari abari bari mu mazu yabo hari aba bari mu manegeka hari abari mu mishanga ngira ngo meya yababahaho updates z'uko ubu ngubu bimeze mu gihe dutegereje ko biriya byuma bikora abo twimuye kiriya gihe uko twabibonye muribuka ngira ngo dutangira abantu baravugaga batireka reka ubundi ubu ngubu ni ese nibyo koko imvura izagwa kunyango nabwo twatangiye habura iminsi mike uko meteo yari yabitubwiye ariko cyaje gukurikiraho mwarakibonye imyuzure yaje ariko hari n'izindi ngamba umujyi wa Kigali wafashe zituma dushobora kongera ubudahangarwa bw'umujyi kugira ngo nabo baraza kudusobanurira ari ukuzibura babyita ngo icyo ari bya bindi kuzibura mu Kinyarwanda ubwo ni nk'imiferege y'amazi imiferege itwara amazi ari ukuzibura aho amazi anyura mu bishanga ari no kuvanaho inyubako zagendaga ziyahagarika ku buryo zayabuzaga gutemba noneho hagatuma amazi n'ibyondo yazanye bisatira n'inyubako ziri hafi aho ngaho akaba ariyo byateraga ibibazo ku baturage hari ingamba nyinshi bamaze iminsi mu mujyi wa Kigali umaze iminsi ushyira mu bikorwa harimo n'izo ngizo zo kwimura abantu ariko nagira ngo mbonereho ko itangazamakuru muri rusange ryaradufashije ari gukangurira abanyarwanda guhunga ibyo biza kwimuka ari kubigisha ari no kudufasha natwe kunyuzaho ubutumwa twashaka kunyuzaho kugira ngo twese nk'igihugu n'umujyi wa Kigali tutaza kugarirwa n'ibyiza ngo bize bituze ubuhumekero ahubwo twafatanyije kugira ngo abanyamujyi bagerageze kubyumva kandi muri rusange ndibwira ko ubu ngubu cyo tumaze kubona nuko abanyamujyi abanyakigali n'abanyarwanda muri rusange barasobanukirwa ibiza n'ububi bwabyo ngira ngo baragenda basobanukirwa tubagwe tinyamuneka ahangaha tugomba kwitonda tukirinda tukanahunga kwimura abaturage nta bibazo bihari ariko n'ikindi cyashimishaga nuko hari naho twagera ugasanga hari n'abaturage babona koko aho batuye hameze nabi izo nzu zigomba kuvaho nabo ubwabo bagafata iya mbere bakazikuriraho badategereje ngo inzego za leta zize kuzikuraho twabifashe nk'ikintu cyiza cyane kubona abanyarwanda kandi ubwo namwe mwabigizemo uruhare bageze aho bumva ati nubwinza ari yanjye nubwo nta by'amafaranga ndi bujyemo nubwo ariho nabaga ariko imvura n'izi kabiri yiritura irayakubita muri uyu mugezi iratera ibibazo ari ngibwo ndaba mbigize ariko nabari hepfo yanjye nabo baraza kujya mu bibazo nk'ibi nkaba mbona iyo yari intambwe